umurongo TV wabazanye amakuru y'ukuri acukumbuye kandi yizewe. Murakaza neza muri sanga mu murongo TV. Ikigo cy'amashuri abanza cya Karembure Sunshine School giherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga mu kagari ka Karembure, bafatanyije n'ababyeyi baharerera bateguye urugendoshuri aho bajyanye abana ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali giherereye I Kanombe. Uyisabye Yasente, umurezi ndetse akaba n'umuyobozi w'iri shuri rya Karembure Sunshine School, yadusobanuriye umumaro w'uru rugendo kuri bano banyeshuri ndetse n'impamvu bahisemo kumva ko babajyana ku kibuga cy'indege. Ubwo rero twari twahisemo nk'ahantu hari mu gihugu cyacu, hari mu mujyi wa Kigali, ariko abantu bamwe batamenya, batagira amahirwe yo kugera. Tugeze rero ku babyeyi barabyishimira, gahunda turayikora turatembera. Byamunguye ubumenyi, yabonye indege, ariko ziko indege zitatse yibona tuyirebesha amaso kujya ku ruhande, babonye indege bayinjiyemo kandi basobanuriwe impapuro zikenerwa, mbese bafungutse mu mutwe bamenye ibintu byinshi ku bijyanye n'ingendo. Mira bose by'umwihariko abatsinze neza iyo turimo dusoza umwaka. Ababyeyi nabo murambashimira kuko iyi gahunda ntabwo nayikora genyine, twadufatanyije n'ababyeyi. Dusabimana Fabien ni umwarimu ku kigo cya Karembure Sunshine School, nawe avuga ko iki gikorwa ari cyiza kuko bifasha abana gusobanukirwa bimwe babwirwaga ariko nta bumenyi bufatika babifiteho. Amazina ni Dusabimana Fabien, ndi mwarimu wa Science and Social Studies. Rero uru rugendo ni ingirakamaro kuri twebwe nk'abarimu twigisha. Mu by'ukuri maze imigihe mbigisha ku bijyanye na transport, means of transport, babashije kubona imwe muri types of transport ijyanye na air transport, noneho ni siyo yonyine kandi hari n'ibindi bitandukanye bijyanye babashije kwigira hara ku kibuga cy'indege, bijyanye ibikorerwa mu ndege, operation zose zihara ku kibuga cy'indege, basobanurirwa byimbitse urugendo rwo kugira ngo ubone tike ikujyana, ubone n'uburyo binjira no mu ndege nyirizina, bamenya byinshi bitandukanye nyine ku bijyanye n'ibikorerwa hara ku kibuga cy'indege. Basha kwereka abana ibyo biga se ni ibiki. Hari igihe umwana usobanura ngo there is a airplane ariko ntago azi icyo ari cyo mu by'ukuri, ariko ubu noneho yabashije kuyibona, yabashije gusobanukirwa icyo ari cyo mu by'ukuri. Ubu ngubu umubajije ati airplane imeze ite, yakubwiye ati imeze gutya, nayinjiyemo imeze neza. Urabona ko abana bishimye bameze neza. Umuyobozi wa Kamageni iherereye I Remera akaba ari naho bakiriye bano bana nyuma yo gusoza urugendo shuri rwabo, yadusobanuriye byinshi bakora ndetse n'akarusho baba bafite
ku buryo bagera aho bigarurira n'imitima y'ibigo by'amashuri. Hano tugira amafunguro meza kandi abafite isuku, nateguye neza ko dufite abakozi babizi babizobereyemo. Niyo mpamvu rero abantu baba bahisemo bakaza kandi ari benshi. Hanyuma se ni igiki cyorohera abantu bavuye ku kibuga cy'indege kugira ngo hano, cyane ko twasanze abana bari bavuye muri trip ku kibuga cy'indege baje hano, hano ni ihe spécialité mufite? Hano tugira amafunguro, tugira ntabwo dusondeka, dutanga ibintu byinshi ku buryo umuntu arya agahaga kandi biteguye neza. Ni kimwe mu byatumye bahitamo. Ikindi ni uko ari hafi yo ku kibuga cy'indege, ni hagati na hagati, ni hafi, ariko na serivisi yaho irihuta. Ibyo twavuganye niyo twubahiriza. Kuko twavuganye ko komande tuzajya iguha saa sita top, usanga biri tayari. Natwe ubwacu mu bakozi bari hano harimo abakuru b'ababyeyi nabo bafite abana, n'ubusanzwe dusanga inshingano zo kurera. Ariko mwabonye ko abana hari igihe cyageze turashyiriramo bije abashyiremo akaziki n'ubundi k'abana, n'ubundi basanzwe bagera nko ku ishuri mu gihe cy'imyidagaduro. Bumvaga rero basa nk'aho basohotse mu kigo yego, ariko bumvaga bari muri akadoroma n'ubundi isanzwe y'ibyishimo nk'ibyo n'ubundi bagera ku ishuri bateguwe n'abarimu. Kandi mwabonye ko bishimye cyane uburyo bakirwaga, uburyo abakozi bacu bakira abantu baseka bishimye. Abana babibonye kandi bishimye. Muri kamige ko dufite umwanya munini, espace irahagije, umuntu ayicara yisanzuye ntakubyigana. Hari umutekano, hari uburyo bw'ubwirinzi, umutekano bari wose. Dufite amakamera, dufite abasekirite, ndetse no mu gihe cy'andi masaha tuba dufite n'ababawuse. Umuntu rero iyo ari muri kamigeni niyo yanywa ibinyobwa bisindisha yazanye imodoka ye, turayimutwara, tugira abashoferi cyangwa se tukamwitwarira no mu zacu z'ikigo, tukamugeza iwe kugira ngo azagaruke ejo agumye atubere umukiriya uhoraho. Bivuga ngo mufite abasare cyane. Tugeni guhera ku wa mbere kugera ku cyumweru tuba dufite nimugoroba imyidagaduro itandukanye. Haba live band, tugira igisote kizwi cyane cyitwa dofe band, tugira n'izindi bandi zitandukanye zitaramira abantu ku buryo bamaze kumenyera ko bihoraho kandi biba bimeze neza, ari umwimereri, baranabikunze n'abazaza bazabyibonera. Umurongo TV wabazanye amakuru y'ukuri acukumbuye kandi yizewe. Murakaza neza muri sanga mu Murongo TV.